Siridiya ra? Umva. Bose. Amakuru. Bose, ubonye nari nkukeneye. Aha, nawe iyo unkenera uba waraje. Cyagiye naribagiye ngenda nta namba yawe njyanye ndababara. Nta kazi wari ukeneye nyine. Ahubwo se wabonye ndi cyangwa warusha kundeba. Arahari. Oya, oya, oya nawe, oya nawe. Nawe nta kibazo. Gusa urabona nanjye ntabwo nari gushaka undi mukozi. Ntarongera kukubona. Mbwira wumva gumeze ute? Gusa nyine wicyo utumva ari iki? Njye phone yahamagaraga gutya nkita nikanga ari wowe. Uzi ko nimero wasimpaye? Ariko turaza kwibagirwa. Zana manze ngohereze. Ubundi se wowe ari ikintu wanyicishije gusa ariko ntacyo bitwaye. Nanjye iyawe ndahita nyisigarana. Sinaringi sinzira kubera kubura umukozi. Njye phone yasonaga ngira ati ni boss. Ibintu byacamutse dore nimero yanjye ngiye. Dore ngiye. Uhamagara umva nkubwire. Izi uhandika izina ushaka. Ariko ntuzongere kunyita boss. Iryo kosa ntuzongere kurikora. Turi kumwe umva. Uzaze witeguye nyine. Ko nyine buriya nawe urabyumva. Hari ikintu cy'ingenzi nzitwaza. Icyo uzitwaza si icya mbere wowe uzabanze wiyitwaze. Diplome ugiye kudepoza nkubwiye ko mugiye mu kizamini uzaza mu kazi. Uzaza mu kazi urumva ibindi byose icy'ingenzi ni kimwe. Ibyo bipapuro simbikeneye ni wowe nshaka. Nzaza rwose ndi tayari kandi nzakora neza. Icyo nshaka ni uko unkorera akazi. Ntabwo uje gukora akazi gusa, uje kunkorera akazi. Se boss, hari akazi utashobora? Hari akazi utashobora? Akazi ntashobora. Uzihitiramo, nzakubwira akazi kose mfite. Uzahitamo icyo ushoboye. Ariko nyine ariko utazavuga ngo ni icyo ushoboye gusa, hari n'ibyo tugomba kuzahuriraho. Gusa ushatse kuvuga. Ubwo nguhaye nk'akazi k'ubusekereteri, sibyo? Reka tubivuge neza, ubunyamabanga. Wajya umbikira amabanga y'akazi. Nta kibazo, mashini irahari ngiye nzajya nkirika mbibike. Ahubwo reka nkubwire ukuntu gahunda zimeze. Ni ukuvuga ngo tureke no gutinda. Gerageza ejo uzi. Mu gitondo. Nishaka ndarara mu biro. Ariko ejo ngomba kugira gute? Kumbona. Isaha? Mu gitondo. Umva nkubwere. Hari n'ibikunda twakagombye kujyana ariko nyine. So nta kibazo nyine ubwo ngubwo uzambwira ejo mu gitondo sibyo? Nta kibazo ndazinduka kandi nizere ko nzasanga. So umuhanda mwiza? Yego. Ukamumagara sheri wanjye. Nubwo twaburanye yarankamiye. Allo sheri, hani y'umutima umukundwa bimeze bite? None se uranyibagiwe aka kanya? Ugiye wamenya ko ndishera umuntu muzima nkawe watwana ngewe mbona uri feke ntabwo uri kubitamo sheri, ntabwo nyinshi wawe ngewe. Oya sha, bya bindi byahise byibagirwe sibyo, ungarukire. Ariko se ko nabonye uri n'umurezi umuntu muzima abandi bakwikoza bikamunanira ushobora ibiki? Oya mwana, buriya nitekerejeho, nafashe umwanya mwinshi wo kwitekerezaho sibyo, nasanze nyine nanjye ndi uwa feke. Ndabifite, amaze kureba pe, ndabifite. Reba neza, reba neza wongere ukoreho mani, nabonye uri umurezi nta kintu na gitoya waba wifitiye. Oya sheri sibyo, usibye na rimwe nabikoze nk'inshuro zirenga 10 ni ukuri ndabifite. Hase ndire basi ubyeme shandi tayari ahubwo sibyo. Usibye no kubishobora ahubwo mbwira nuko none nari mfite akazi kenshi sibyo, ahubwo uzi ikintu nari nshaka yuko muri ino weekend nzagusohokana. Icyo kibazo kiza, umva icyo kibazo tuzarara tugikemuye. Urashaka kujyana ni muri bwa bubari bwanyu buciriritse bugurisha suruduwiri za 300. Njyewe ntabwo njyanywa suruduwiri cyangwa ubwo bufuro bwa 25. Oya sheri tuza sibyo, ntabwo si wabibonye cyagiye sibyo, tuza ntabwo nakujyana ahantu haciriritse umukobwa mwiza nkawe sha. Usibye n'inkoko tuzayirisha ifi. Nta kibazo sibyo, ubu gahunda ni iya weekend ntuzambeshye. Noneho bimwe nazanye ngo ntiri sha, oya ntabwo nzabyongera. Oya yewe birakura ahubwo sibyo. Ngaho bye sibyo, kandi ndagukunda. Cyarabanzi banjye nakabanzi nzabasabira kuri Nyagasani. Gusa nyine ndi kubona pe warangiritse mama, gusa ariko humura uzakira pe. Nta kibazo pe. So nakundi gusa nugira ikibazo ndabona ibintu byagenze neza, nshobora ryoshye pe serious. Sha nyine sheri nizeye ko amafaranga urayama rwose. Amafaranga nugira ikibazo ndayaguha, harya ari 70 cyangwa 80? Sha ni 70 nkeneye. So nugira ikibazo ntabwo ikundi nyine birombe se. None nkabandi n'icyamamare rero. Uzakira sibyo. Amafaranga rero nugira ikibazo urabura izi zose ziraga n'izanjye sibyo? Ya n'izanjye buri kwezi abapanga yewe bagomba kumereza amafaranga agera mu 150. Ewe nugira ikibazo amafaranga ndayaguha, amafaranga arahari. So uri ngende umunyabirombo watari mubizi se? Bikada. Ewa ndabinkora ibigenze fresh. Sha uramukoze cyane kuko nanjye nari telefone. Nyine ndayigure. Ahubwo sheri mbaze umuntu uri gukomanga hanze agenda ureba arinde uri kutuvana muri moto. Vara arimo? Mushakira iki se? Mvuze ngo iki? Vara arimo? Gira icyo umushakira cyangwa urorere. Jya n'umubwira aze mubwire. Reka nzimubwire. Se nk'ubu buntu bunzira mu nzu. Sheri nyine hanze hari umuntu uri kugushaka. Ni ikigabo ntazi uko kimeze kirambwiye ngo kiri kugushaka. So nawe reka nzijye kumureba. Reka nzijye kumureba ntabwo mpagurutse. Sha ihangane nyine ujyeyo. Imana uzwi gusiga icyamamare cyane. Ariko sha icyamamare cyamamare. Oya amafaranga kwigiraho. Bose urihanganye gato uretse gato. Niko we. Kuri YouTube byaho ugomba rasinda. Si reka nkubaze. Ko wirirwa wiyemera ngo inzu ni izanjye yiriri ubeshya abantu gusa, wirirwa urarya abantu ubeshya gusa. Ariko mwagiye muvuga uko muri mana. Ubu ubushereti bw'amafuti nibwo butuma wiyemera. Ubwo nanda kuyana. Reka nkubwize ukuri wowe. Mereza amafaranga yanjye ubundi twemeranywe. Ya resi rero twemeranywe. Twaguze icyayi. Mereza amafaranga yanjye ntabwo byibuka. Ko tubugura iki? Maze kukondora kari gapfuye none katangiye no kunyihenuraho. Reka nkubwize ukuri. N'undi munsi ntuzongere kunyiyemera. Uzagahora ubwo bushidi bwa Imana ku manywa. Kuguhira tose we na niba yose ndangwaye ndeko kubise harya yazaba harimo nini. Twasisha. Genda nyidunda nawe ndanda yego kubise harya yanaguhitana. Shenzi gusa. Yo, Varataga fire. Gatale city gang. Amarigama minene mizi, bane stress. Kasoma indi yanje, inyanzurira kuba KRS. Bamwe bati reference, abandi bati no murezi. Gusa ntari bi. Amakuru ni meza. Mbona mugenda mutarwambaye se mugiye? Nukuri nari mvuye kuri wa muhungu bitavara. Ariko murabonanye? Turabonanye. Bigenze neza se? Nta kibazo rwose, arambwiye ngo mu cyumweru gitaha amafaranga azaba ari nta kibazo. Ubwo byemewe azabikora nta kibazo. Hano no byakunze nta kibazo, ubwo ngubwo ubwo kwemerera ariko azabikemura. Azabikemura rwose. Naho ubundi mwari kuziro turuva kabayeho kabisa. So kagira ngo ni kari kabereye. Byari ibibazo rwose ariko rwose wenda kurahiye. Mbabarira ibyo byararangiye rwose. Ubwo uhari uzajya ndebera. Nzajya gucungira nta kibazo, gusa ndabona umeze neza da. Sha ukagira ngo iri kote papa yararigiraga. Yaranyishe. Icyo kiba cyabarenze da, sinzi. Ese ukagira ngo buriya agiye kunyemerera kiragiye. Yaranyishe igisambo burya kishe. Kuko Mana Imana ishimwe ubwo ntabwo byari byoroshye. Ntabwo ariko ntabihambaye wenda ndabona nta kibazo gihari. Nta kibazo twumvikanye, nta kibazo. None se gerere burera nabikundi harya ufite abana bangahe? Yega. Ndi umusore w'umusaza buriya. Ese muri n'abasore? Cyane rwose. Muzehe rwose biranshimishije. Nanzi ko ufite nda nk'abana nka batanu barangije n'abandi benshi. Ubwo hari ikintu cyatumye nyine bigenda gutya. Buriya nitwicara hamwe tuzaganira uzabimenya. Ariko mwanyemere kuzansura. Nzaza cyangwa ufite akanya se ngusure? Oya, ubu ngubu ntago mpari, nejo hari ahantu nzajya, ubwo ahubwo muzazage mundindira urugo nibyo byiza. Nubwo tuzavugana nyuma yaho. Muzansure rwose mbona nta n'ikibazo da. Ku cyumweru ariko uzaba uhari? Ku cyumweru nzaba mpari, tuzaganira birambuye nta kibazo. Njye narabishimiye cyane. Sha merci kabisa. Ubwo rero kangende tuzavugana. Sawa urakoze. Muzirirwe neza ejo. Yego. Sawa. Uriya mwana azajya. Sawa sha tuzabona. Mfasha. Jye nshaka kubaha akazi. Ndashaka ko munzanira umukobwa bita Ejo. Uranyumva? Ari muzima ari umupfu. Muzane ndamwiyicira. Uranyumva? Vuze ngo iki? Ni akazi. Varataka fire. Gatale city gang. Amarigama minene mizi, bane stress. Kasoma indi yanje. Uno munsi twagize ubuzima bwiza wabibonye. Byari byiza, inkoko zari ziryoshye rwose. Tuzajya kuba abantu bariye ifi nkumva ndayishatse, nanjye ngiye kubasaba habuze gato. Sheri reka nkubwire sibyo, nanjye hari ikintu wambwiye sinacyemera. Buriya sinari nzi ko sosiso yonyine iryoha. Aha, none wabaye umuntu muzima dakare wose. Wabyemeye? Nabyemeye ntareba, ariko burije kandi ejo nzajya mu kazi, ubwo rero ndashaka kumpetike nyine ndebe ko mbona mu tundi ntayo. Ariko se Sheri, sibyo, ntabwo wanyweye. Mpereza tike nitahire, dore burije ntabwo nkomeza kugendana nawe, ndabona utazi iyo ujya. Amatike mfate moto nigendere. Tike uri kunyaka ntabwo wariye. Nese niba nariye kurya bivuze iki? Wari uzi ko ndarya nkagenda n'amaguru? Oya winca mu ijambo, ntabwo wanyweye. Byose nibyo uri kumbwira. Ibyo ndi kukubwira ntabwo uri kubyumva. Ko nta mafaranga ufite. Nese mbonaga ndarya nkagenda n'amaguru. Ariko se Sheri, ibyo nta mafaranga afite noneho. Yashize yose twayanyweye turayarangiza. Ubundi kuva kera ndakureba nkabona ubura ikintu mu mutwe. Urimbwa icyo ubura ni umurizo, narabikubwiye kandi ujye ubyemera. Ndi oya ntabwo ndimbwa none se nyine ko nawe ufite ubwo ndimbwa gute? Noneho ubwo ntacyo ushoboreka nkwereke ngiye bundi nziranye n'abantu benshi bata amafaranga kukurenga ubwo reka ntihamagara abanyabirombe banjye baze bantware n'undi munsi wera itariki aya masaka kanye usiba nimero yanjye ubundi icyo nashaka nakigeze wa murezi wageze w'isiki wandayo tegereza uzakubona wandayo ntuja kugenda ninjye uri. Allo none papa ngize ikibazo ushobora kumfasha? Hari ahantu nari nagiye hano kuri kariyeri hano hafi na Carrefour none nyine bigize ikibazo banyibye amafaranga bayamazeho mushobora kuza mukandeba niba bishoboka. Sawa ngwino urabukoze rwose. Okay. Nanjye ndeba uraza none uhita ubona ko ntacyo mpfana nawe mama naha nawe se dukora iki? Dore wakaje kuko tukabyumvikana ariko mana bakira bakira. Uramutse neza. Eko nasanze uri n'umurezi usushoboye iki koko nasanze nta byawe rwose. Reka rwose nta kigenda cyawe ureba neza ko ufite ibintu ngiye mbona nta kintu wimariye. Oya ntari vuga uzambwira nyine numva ufite ubwenge uzambwira nta kibazo. Mpora mu rugo ariko ngiye kwitegura njye mu kazi isaha zigiye kugera. Ushoboye iki? Mbona nta kintu ushoboye wowe rwose uracyari umwana ariko nta kundi wenda uzakura. Imana izagufasha uba umuntu mukuru kabisa. Ibaze kweri kweri imboga zikakunanira abantu. Naragusetse kweri. Gusohoka nta kibazo se ntacyo bitwaye ubwo se ni ryari? Sha nizere ko uzanjyana ahantu heza njya ahantu h'amasuruduyi ntago mpakunda ibintu by'inzoga za rufura ibi biriya buyoga bugura 300 mani njye wapi? Kandi nyine bazabe bazi guteka inkoko. Ariko uzisubireho niwongera kuzana imwe byawe tuzashwana rwose njyewe ntago nzi ibyawe mba mbona wagira ngo uri umwana kandi mba mbona uri umuntu mukuru sinzi ibyo uba wigira. Okay nta kibazo nyine ubwo ngubwo nzaza kuwa gatandatu nta kibazo ubwo nyine nzaza ni ukwifunga ndumva no kuzana n'ikote nzajya nsukamo rega kuko ndumva ntazabona inda bijyamo. Ubwo ndabyumva ni ukurara ntariye kugira ngo nzabone uko aho mbishyira. Imana isawa ntariye tuzavugana ubwo ngubwo. Sha sawa rero ntareba ubwo nanjye reka nitegure njye mu kazi. Sawa. Mabuja ahantu hawe rero nari nahayobewe pe ariko naje nditegereza numva ahantu niho honyine hari guhumura umwuka w'aba mabuja ndavuga ati reka ninjire hano nta nuko uri ariko honyine nta nahandi ariko rwose nawe urasetse niho honyine. Nta wese sinakubwiye ngo nugera hariya usone kuri sone nyine bahita baza kugukingurira none bahita baza kugukingurira. Mabuja nawe ibintu byo gukora kuri sone warambwiye ngo biri ku gipangu none narebye ku gipangu ndahise ndakora he bati wabona nkoraho ugasanga ndihiriye. Nta kibazo rwose naho ubundi wanazindutse gusa nzi ntabigitegura ngo njye no ku kazi nta kibazo ariko hano akazi ko gukora ko karahari rwose ntabwo uzongera kubura amavuta cyangwa ngo wambare ishati itameshe ugomba kuryegera neza no ugatambuka mu muhanda ukeye. Noneho rero ngaho tambuka ugera mu cyumba ubu nsasira kuva mu gitondo nari ntarambura ishuka dore nabyukanye ubunebwe genda uwo hantunganyiriza nta kibazo. Akazi kose ngenda gakora reka ahubwo reka ngende mbikore vuba vuba. Ngenda ubuhareba nta kibazo ubikore neza ndabona uri na sharp. Reka ni umwanya ndahita ndangiza nonaha. Kado rwose ndabona ubishoboye rero. Mabuja nabikoze neza dore. Wabikoze neza ariko hariya ubutaha urahina ariko nzabikoreka nta kibazo urahina nyine bikagaragara neza urabona ntabwo bukeye cyane. Ngaho rero itegure uze umperekeze muri dushe dore nayo imaze n'iminsi noga njyenyine uza tugera n'ujya kunyuza. Mabuja ngo muri dushe?